nkunda kubwira abantu ngo niwicara muri mu rugo kwifungura Imana yabahaye uwo munsi mugashyiramo dufurusheti twanyu buri wese akajya amanuka hano akabona bigeze hano mu nda amahoro ego mukiri kuri ayo meza mushatse mwazamura icyubahiro ngo bati Imana ushimwe amen gitangira mbona ari ibintu bisanzwe nyine zitangira kujya zigenda inka zisa nk'izifunga gake gake Yes, nshuti bakunzi ba Maximed TV twizere kumeze neza cyane ahuri hirya no hino ku isi abari mu majyaruguru y'umugabane wa Afrika bari mu majyepfo y'umugabane wa Afrika ndetse n'izindi mpande z'isi zigiye zitandukanye abumbahereye kuko ni bene wacu n'abavandimwe n'abanyafrika ariko hari n'abanyafrika baba hirya no hino birumvikana twizere ko rero mumeze neza cyane kandi muguye neza cyane wakoze subscribe kuri Maximed TV ngendisa Noel Kenijabo tugiye kuganira n'umupapa n'umugabo afite ubuhamya butangaje kandi afite ikimana yakoze mu buzima bwe kuva mwaka 2005 igihe kimwe yagiye kubona umuyoboro w'inkari urifunze biranze abaho amara imyaka igera kuri 13 atabasha kwihagarika cyangwa se kunyara aha ngaha rero hari mu mwaka 2018 nibwo yakiri igitangaza hari urugendo yanyuzemo rutangaje rukomeye cyane aho yambaraga pampas cyangwa se ibingibi basanzwe bambika abana uraza kumenya uko byagenze ntucikwe kanda subscribe ugikomeza gukurikira ibiganiro byacu bya Maximed TV reka uze umwumve uyu mugabo tugiye kuganira nawe yitwa Irafasha Prince Robert cyangwa se Prince Robert akaba asanzwe ari n'umuririmbyi uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana indirimbo zimenyerewe nka gospel music ntucikwe bakunzi ba Maximed TV nizere ko muguye neza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye ku isi nkuko nayimaze kubivuga rero turi kumwe n'uyu mugabo agiye kutuganiriza ariko ndamusaba wenda atangire atwibwira cyangwa se yibwira abateza amatwi banareba Maximed TV murakoze amazina yanjye nitwa Irafasha Prince Robert abadukurikiye kuri Maximed TV niyo mazina yanjye urubatse bimeze gute afite abana papa urabona ko nambaye impeta papa w'abana babiri b'abakobwa n'umudamu yes ukaburangiye nkuza urumuririmbyi urumuhanzi yandi umuririmbyi uririmba indirimbo zarimba Imana gospel music ubu ufite abana babiri nyine Yes. Bero kufite umwe. Bero kana fite umwe. Wa kabiri yaje ryari? Yaje jo bundi muri corona. Ukwa kane. Akazina ke yitwa nde? Yitwa Amahirwe Prince ya Megan. Aha, Amahirwe Prince ya Megan. Ya Megan. Yes. Uwa mbere yitwa niwe Mugisha Joyce Neri. Warurigibagiwe. Ya nago narindiwagiwe. Kuberyo bananyitirira papa Neri urumba nago narindiwagiwe. Aha hari ubuhamya bwawe rero bwakomeje kugenda buvugwa hirya no hino yaba n'ibiterane wagiye ukora wagiye ubuvugamo ngiye muzuru muri rimbyo ukora n'ibiterano kabivugamo hanyuma ubwo buhamya bwawe bivugwa ko wamaze imyaka igera kuri 13 utabasha kwihagarika eh niko bimeze icyo kibazo cyatangiye ryari Donc icyo kibazo nagitangiye nyikira umwana mutoya niga mu mwaka wa gatandatu za 2005 gucyo. Yego. Gitangira mbona ari ibintu bisanzwe nyine zitangira kujya zigenda inka zisa nk'izifunga gake gake. Njya kwa muganga bakamutunini tumfasha. Yego. Unasubira mu rugo wenda bikongera bigafunguka ariko urumva nago nabaga nivuje neza komtene uburwayi bwarakomezaga bagukoreraga consultance wenda bakavuga bati turabona ikibazo gitera ibi bintu ari iki ngiki gituma utihagarika neza niki niki yes ya uburyo bwa consultation kwa muganga nyekana yo niba arivujeho hari ukuntu umuganga consulta muganira umubwira ubabara ufite nuko donc akakumiti ashingiye kubyo byumva hari n'uburyo umuganga agukonsulta bakoresheje ama machine baka donc bakareba case mu mubiri ufite rero ubwo buryo bitewe naho mvuka naho narindi ndumva nakoreshaga bwa buryo bwo gusuzuma nyine mu isuzumiro bisanzwe bavuga ndi kubabara ha bakama imiti byanye nuko ndi kubabara yes ubwo mu mwaka 2005 uri muri primaire mu wa gatandatu itegura kujya secondaire ikibazo gitangira kuvuka byahise bigutera impungenge cyane cyangwa ruzi ko bije gatoya bizageraho bigakira donc urebye muri uko
kutangira mu gutangira nko kugira mu wa gatatu rokome na nani na cyari kibazo ariko navuze nabona ko ari grave nari giye najyaga ngenda nyine ngumva zagabanutse nafata nk'utwo tunini bamaye bizikongera zigafunguka ariko ngeze nko mu mwaka wa kane niho byatangiye kubona ko mfite ikibazo gikomeye noneho najyanywa ibintu by'amazi maji akabyeyi ku ishuri zuko twakitangana akabyeyi agakoma twakitaga ngo ni maguma yes yiterwa nanu bize yanga mwakitaga akabyeyi don't like that noneho niho natangiye kubona ko mfite ikibazo naba nakinyweye nkakora muvoma avanvie yo kujya kuyagarika ukabona ko harimo ikibazo muri rusange ngajyayo nakihagarika zikaza ari nyana zishiremo ubwo nkabano ngesuyeyo ubwo natangiye kubona ko afite ikibazo ntangira none no gusanga wirinda ibintu byo kunywa ariko tu simple mu kibazo gihari wajya kunyara cyangwa se wajya kwihagarika ukumva hari kuza udukari duke duke donc haza gudukari duke ya kandi bikasaba gupusa ukikanira wakikanya ntubabare urumva ufukoze birababaza njyankunda kubwira abantu bitangira gukomera nababwira ni ikibazo nari mfite bura umuntu niwe ukiyumvamo cyane ariko nanga urugero ufashe nka bisi wenda bisi ahantu uri itari buhagarare yego ukumva urakubwe ushaka kujya kwihagarika donc ufata ubwo buryo n'ingano y'ububabare ujye ugira nibura kandi ari ibintu biri muri normalite donc ujyaho bigakunda noneho nge nabaga muri ubwo buzima bitari bukundi urumva naho ikibazo cyari gikomereye byarambabazaga reka nanjira niyo mpamvu nirindaga kunywa ibintu by'ibisukika kugira ngo nagira gute najya gukora ubwo buryo ariko nabaga nishuka muri rusange kuko n'ubundi n'ibi biryo turya ntigogora havamo amazi urumva ntabwo waba utihagarika byanze bikunze ubona ikibazo kirakomeye cyane icyo gihe wigaga hehe nigaga ahantu bita irushaki koreje don shaki majyaruguru mu kari ka gicumbi aba hari abandi bana baje kubasha gutahura icyo kibazo wari ufite cyangwa umaze kubona ko ari ikibazo watangiye kujya ubihisha juste wenda abantu babaga bazi ko mfite ikibazo na abantu twabanaga nyine nko mu muryango ariko hari n'undi mwana umwe twararanaga yari duhaye wacu ku ishuri kubera urumva umuntu murarana byanze bikunze ikibazo abakizi nago ku ishuri wabura inshuti byanze bikunze inshuti zawe za hafi zabaga ushobora kuziganizwa gata ariko mfite ikibazo akaba yakugira n'inama kuko urumva abantu baba mu cyaro hari igihe hazamo n'ubuzima bwo gutekereza ngo none baba barakuroze urumva byanze bikunze haba ubwo buryo bwo kuganira nari mfitemo abana bake bazi ikibazo cyanjye abo bana bo bakugiraga ihe nama muri rusange kubura abanyarwanda bacu umugani bakavanga gaho kari ku wundi karahandurika ushobora no kumubwira kese nk'umwana muri kumwe akumva ko ari ibintu bisanzwe kubera ko atari ikibazo kiriho ariko hari ubwo bakubwaga uzajya kwivuza bizashira se hari n'uhita atekereza ko wenda hari nk'ayandi makosa wakoze akaba ariyo mpamvu urumva inama bamaga hari abakubwira gusenga just urumva ni inama z'abana nyine muri rusange muri abo bana waganirizaga ubuhamya bwawe ho gatoya umubwira ko hari ikibazo ufite mu mubiri babaga ari abakobwa babaga ari abahungu byabaga bimeze bite just urumva ari nk'ibintu tutajya nk'ibyo bintu urumva nayo nyine n'umwana wenda utarakura mukuntu ntabwo ari abakobwa n'abahungu bagenzi banjye bisengira nanone ikindi kibazo cy'amatsiko ese ntabwo bashoboraga kuba bagutaranga wenda ngo bizamenyekane ku kigo bati kanaka urumva prince burabimeze gutya ni ikintu cyo kwibanga se cyangwa cyo kwisiri ntabwo nabibwiraga abantu bose bombonye ni ba wabona witwa inshuti zawe ni ukuvuga ngo bakubereye imfura ntabwo bigeze bagutaranga ntabwo bigeze bananga n'ubu mbivuga kubera ko nabonye ari igitangaza imana yankoreye nkabivuga gusa urumva ko ari biragoye kujya gutanga ubuhamya muri ubu buryo bwo kwibanguza ko abantu benshi batinya kuhavuga ariko ushingiye ibintu imana yankoreye hari n'abandi bantu bafite kesi ishobora kuba imeze nk'iyanjye kuko ndi kwa muganga najyaga mbona abandi bantu bari suforume nk'ibyanjye wenda nubwo amakesi atari amwe ugasanga nk'abasaza bafite ikibazo cya prostate urumva nabonye igitangaza rero abantu bamwe bakekaga ko ari nayo nyikumvuza nyikira umwana urumva niyo mpamvu nanga ubuhamya hanyuma rero wari umaze kutubwira hagana mu mwaka wa kane wa secondaire nibwo ikibazo cyakomeye none umaze kubona ko ari ikibazo wabigenjeje ute
maze kubona cyangwa se cyakomeye ku ruhe rwego impamvu mvuga ngo ubuhamya iyi urwaye nabo mara imyaka 13 muri iyo myaka 13 uburyo bwo kwivuza bwari bugoye hari ukuntu nabone ufite ikibazo bura tujye tubigisha ukuru utabonye ugukurikira nawe ukwitaho kuko na turi gutanga ubuhamya bw'ikikese ariko no mu buzima busanzwe nabaga mu buzima bw'ubupfubyi yego urumva ntago nari kubona uburyo bwo kumvuza hari n'ukuntu umuntu atangira kugenda abana n'indwara akaba yabyacya akavuga ati ibi bintu ni ibintu byanjye kambane na niyo mpamvu bisa nk'ibyafashe igihe kirekire ariko urumva iyo nabonaga biri glave byabaye glave najyaga kwa muganga kwivuza bakongera bakagwa twa tunini n'ubundi nini bwari binini nari narafashe mu mutwe wajyaga bama by'amasiplon yes donc on a mabiprofene bakama byo kumfasha muri rusange ariko urumva kese nago babaga bayivuye usije ko itari yari nakabaye glave cyane comted ariko nyine uko umwaka wahitaga niko ikibazo cyagendaga gikura gikora cyane nkabona ko none byatangiye kujya byifunga zikaza zikifunga zikongera zigafunguka donc n'igikorwa nagikoraga ari uguhata uburyo najyaga numva mbabara iki kukuntu zageze hanyuma kwa muganga bo nta bundi buvuzi bwisumbuye baguhaga ese ntabwo wagiraga impungenge ukaba wabaza nk'umuganga ese ibi bintu muraho nabizakemuka ryari muganga bimeze gute cyangwa barakubwiraga bati wenda ni indwara yatwibanire juste nk'abaganga ari nk'abaganga nivuzaga bakambwira ati iyi indwara na ama infection urinaire bakama imiti yo kuvura infection urinaire kumbi uko ama infection urinaire navuraga bire efficace niko yagendaga munga umuyoboro w'inkari yes uza donc ari umuyoboro wari warifunze ubwo rero abaganga nyine iyo najyaga kwivuza avuga ati bwo ni ama infection urinaire hari n'abahitaga bakeka nk'uko navuze akaba ati wenda ni ibyaha wakoze n'urugero rw'ubusambanyi bavuga no ntabyo nigeze nkora kuko namye ndumurokore nabyo nakoraga muri rusange nyigirangiza kwiga secondaire nahise nza mu buzima busanzwe bw'inaha bw'i Kigali naje nje ku ishuri biranga mpita njya gushaka ubuzima nyine bisanzwe icyo gihe urangiza secondaire wenda reka tuvuge gato ku buzima bwo kwivuza urumva bisaba n'amafaranga menshi watubwiye ko wari imfubyi amafaranga yavaga he urumva muri ubwo buryo bwo kwivuza niyo mpamvu ntivuzaga neza nivuzaga bijyanye n'ubushobozi bwo mfite ubu ugiye kuri centre de santé tujye tuba claire amavuriro agenda rutanwa ntabwo umuntu wivurije kwa nyiri inkwaya angana n'ugiye kuri centre de santé runaka irano donc ubwo bushobozi bwo kwivuza nabwo murumva niyo mpamvu nivuzaga bijyanye n'ubushobozi niyo mpamvu ikibazo ntagikurikiranaga kishobora kuba kitari no kugera mu rugo byo bwo gukomera cyane turaza kubona ikintu cyangomeranye ariko nivuzaga bijyanye n'ubushobozi ifite reka duhite tujya wenda no kintu cyagukomeranye byaje rero maze kugera inaha I Kigali ndi gushaka ubuzima nyuma yaho kumwe umuntu agenda ashakisha nabanaga nacyo bana nacyo pe rero ndibuka rimwe ugeze I Kigali uvuye he mvuye mu ntara nyine y'ibyumba mu rugo niho wabaga ibyumba yes ahagana he neza igicumbi mu rukomo abantu bazi mu rukomo barahazi ubugeze I Kigali rero yes mbageze I Kigali mu gushaka ubuzima bugiye butandukanye noneho urumva icyo kibazo nari nyifite nkagira impungenge z'ubuzima bare kuko ndi umwana w'imfubyi nk'uko nabivuze ku babyeyi bombi nkabangiye gushobora kuzapfa nanabyaye n'urugero nabonye akazi ahantu nkora mita nshaka uburyo ko urumva nayo mbonye ubushobozi bwo gushaka amafaranga ntabwo nahise nshaka uburyo bwo kwivuza ahubwo nahise nshaka madamu ndavuga nika nshaka umudamu wenda numvaga njye nari narikatiye urupfu rwo gupfa numva nkurikije uko mbibona nkumva ni indwara mbana nayo itazigera ihinduka ndo mita nshaka madamu kugira ngo ngire gute nibura mbone ko nabona umwana reka tuze twerekeze ho noneho umaze gushaka umudamu yes nyuma yo kubona ko ufite icyo kibazo waba waraganiriye wenda n'abavandimwe cyangwa se n'abandi bantu bo mu muryango cyane ko wenda wari imfubyi utagomba kubiganiriza papa wawe nta uriho cyangwa se mama wawe hari abandi bantu babibwiye nubwo navuga ngo nari imfubyi ntago wabura umuryango uba mu rusange buriya niyo waba uba wenyine ariko uba ufite sosiyete nk'ufite nkawe isa nanjye ufite uri umuvandimwe wanjye ba bantu ba hafi banjye ngira ba tante se ba nyogokuru se inshuti zanjye donc icyo kibazo twarakiganiraga
kanga ati kizakimuka se cyangwa se kizashira uzaje jya kwa muganga ariko muri rusange urumva n'iyo waruzi ubukomere n'ububabare bwacyo niyo mpamvu narindi kuvuga ngo warumbaje ngo cyatangiye gukomera gute najya ngo ninjire neza kuno cyakomeye maze gushaka na Imana yankuremo igitangaza kuko umwana wa mbere namubyaye ngifite ubwo burashatse tugire gatoya mu mirambagirize mu gutangira kurambagiza ubundi buhamya kubuvuga mu isaha imwe biragoranye kuvuga ubuzima mu isaha imwe biragoranye ku muntu ufite imyaka irenga 30 ariko na nyine maze kubona ko nyene nibura nge numva gashaka umudamu kugira ngo mbyare urumva nicyo kintu cyatumye mvuga na rero hari ubushakashatsi bw'isinagiye nkora kugira ngo mbone uwo nshaka mbone umudamu nyine ushingiye ku bwo nshaka bura wenda twazaganira ubutaha nkana wenda na madamu nazamuzana nka couple tukabaganiriza ahubwo niko bigomba kugenda yes rero namuhisemo nyine kuko nabonaga ko ari we numva nshaka ryanye n'amaranga mutima yanjye niki Imana yari yaramubwiyeho naranyemerera nawe donc na wa mugisha arashakaga urumva ko Imana yabanje abakobwa nyine urumva ni hanyuma se umurambagiza wamumenyesheje ikibazo wari ufite yes urumva umuntu mugiye kubana buri umuntu mugiye kubana ubu ugomba kumubwira ibintu byose namubwiye ikibazo ufite arambwira ati nta kundi nyine ubwo Imana izadufasha kuko nawe ushobora gusanga nawe wenda afite ikindi arambwira ati niba nagukunze mba nkunze n'ibyawe kuko urumva iyo dusezerana turavuga ngo tuzabana mu bino mu byiza rero mana namubwiye ikibazo ufite arambwira urumva yumvaga ko atari nakubwiye ngo agaha kari kuwundi karahandurwa buri ushobora kubwira umuntu ngo urarwaye kuko uburyo nari ndwayemo ni ari uburwayi umuntu arwara wajya no muri sosiyete abantu bamenye ko urwaye urumva naririmbaga muri korali kuri eglise kuma worship team mwajya na ngaramisha urikumva buri muntu wese wambona kuba turi umusore kabisa ariko njye ni njye waruzi ko mfite ikibazo ubuzima bwa korali rero bwari bumeze bute kubaho muri korali uri mu rusengero uziko Imana ivura uziko Imana ikiza uziko Imana ari byose kavuga ati Imana ndi kuririmbira koko iri kundeba ntiwayibazagaho dusangizeho wendo natubwiye n'ubuzima uburyo witwaraga muri ko hana abandi bakuriste bose jiste urumva muri korali nabanagamo n'abantu benshi batazi ko nafite n'icyo kibazo no kuba munabaga mu muririmbyi usanzwe donc rimwe na rimwe umudirija ubana nabo tukaririmba bisanzwe batazi ko niyo kese nyifite rimwe nkumva nk'ubuhanuzi buramanutse muri korali Imana ikambwira ati mwana wanjye humura nzabana nawe nzakugirira neza buri Imana ishobora kuvuga ngo nzagukiza urikumva urumva muri rusange niba Imana ivuze ngo nzagukiza ni wowe wumvishe ko kizagukiza uzi n'ibyo izagukiza undi muntu ashobora kuba yumva ngo nzagukiza agahita yumva ko kumva ku mafaranga ariko wowe mugahita numva ku burwayi urumva rero nta burya sosiyete yose waba ntabwo wabura aba bantu ba hafi yawe hari n'abandi bantu babaga bazi icyo kibazo ngo bati nsengera muvandimwe tuzi ko gusengera na bizamuka Imana yajyaga imbwira ko izanyiza kumva donc muri ibyo muri ubwo buryo nabaga muri korali nk'umukundirimbyi ubayemo utarwaye bigaragara urumva icyo gihe nta muntu wari kuva kumenya ngo Robert ngo afite iki kibazo wapi kwetse babona twabiganirije Pampers cyangwa se Pampa mufitanye amateka ki Pampex rero dufitanye amateka ku mu mwaka wa 2018 dufitanye aya amateka ndamvuga uri Imana itwigisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye ishobora kubona mu bwana bwanjye nta muntu wari kuyinyambika watikanye kwambika ushaje izakubera uruhame ni ukuvuga ngo wambaye pampa ushaje nambaye pampa ushaje muri rusange rero bibigeze 2018 nk'uko nakubwiye mu kwezi kwa kane icyo gihe ndabyibuka nari mvuye ku kazi ngeze mu rugo ngiye kwihagarika nakubwiye ko rimwe na rimwe zajyaga zifunga zikongera zigafunguka none nageze mu rugo zirifunga ndari juru ryose indwara nazo byanze burundu indwara nabyo biranga pe hanyuma urumva tujye tuba claire inkari ziyaguhezemo nta nubwo amara n'imisi ibiri ushobora guhita upfa tubwire iyo zuzuraga cyane wumva gumeze nka gute numva ni ukuba mu buzima ubabaye abandi bantu batabona ko nababaye njya nkunda kubwira abantu mubabaro nagize njya nkugereranya n'abantu bavuga ngo mubabaro bagira bari kubise nk'abadamu cyangwa umuntu iryinyo riri kurya nkuzamura hejuru yaho ngaho noneho nyuma mbonye ko bikomeye mu gitondo nabyutse njya kwa muganga kuri Centre de Sante ahantuye indera ngezeyo umva icyo kibazo babonaga ko ari ikibazo kisumbuye ku bushobozi bwabo bahita bama transferinge Masaka mvuye Masaka bahita bama transferinge Kanombe donc direct mu munsi zifunze nageze Kanombe rero
nta kindi kintu bahise abana bantu urumva nta bundi buryo bwa bari gukora kuko urumva umuyoboro wari rifunze burundu nyikigerekanombe bahise bankura operation ya mbere para bankura operation barabaga bafunga sonde mu ruhago ubwo rugendo rwo kwivuza no kutangira kwinjira mu buzima bwo kwivuza n'indwara yakomeye bitandukanye na kera ikintu najyaga kwihagarika we nazika bazaza gake cyangwa se zikaba zifunza ariko zikonya zikafunguka none ubwo byageze handi zifunga burundu namaze kufunga mosonde emana numvise wajya ngo ndakize ariko tuzi improve nago nari nyiza urumva ko abantu bambaye ho sonde bashobora kujyumva cyane sonde wenda hari abadukurikiye bari no kutureba wenda batazi icyari cyo basobanuye gato sonde na kagozi ka kiganga reka nkoresha iyo jambo bagufasha kugira ngo gagufashe nko kwihagarika cyangwa se wenda indi kese wagize donc baragafunga bamara kugafunga kagafite agashashi kari gafite agashashi inkari zasohokeragamo yes ndumva nkasobanuye neza ya yego rero bamaze kugafungamo ndumva nahise nduka kwihagarika nanwa noneho yana yamazi kuko mfite ahantu arasohokera numva biroroshye ariko nago byari byoroshye kuko urumva nagapira nakagozi bafunze mu mubiri biragusaba kwinyeganyeza ugahita ubyumva ko ari inyama nyine uri kunyeganyeza zo mubiri bimaze kugeraho ngaho urumva ko uburibwe bukomeye yes nahise no bakanombe baransezerere barambwira njye gufatisha ama examen sehashika ari ama examen bani mwese yashika ngezeyo exactement yashika ubundi niba bahise babona ikibazo mfite cyuko umuyoboro w'inkari wagize gute wifunze ryari itsinda ry'abaganga ba CHUK cyangwa donc orientation nayihawe n'umuganga wari uri ikanombe cyase yashaka gutanga ama examen kezi yo barayakora nsubiza CH na ni kanombe resulta bamaye noneho ngeze ikanombe umuga bamarandevu bamayirandevu mboniriironge mboniri ni igihe kirekire urumva byari mu kwa kane bamarandevu hafi yo mu kwa karindwi ariko urumva guhera mu kwa kane wambaye sonde numvaga ari ibintu bigoranye ngumya kubikurikirana mbona biragoye noneho nyuma yaho ngeze nko mu kwezi kwa agafaranga ko kari karabonetse ko kwivuza rero ma urumva mbere na nivuzaga kuri ngiye kuko ninge wari urwaye nge nyine najya kwa muganga bisanzwe ari n'igihe umuntu yakonaga mu nzira akagira ngo uri muzima nta kibazo ufite ariko noneho nangiye kuba mfunzeho sonde urumva nari mfite igihamya cyangwa se ikimenyetso cyerekana ko bya bintu biri seriye inshuti n'abavandimwe n'imiryango n'abo dukorana batangira kwifata cya kibazo cyabo batangira gufata ikibazo nk'icyabo none hahita hazamo izindi nama yabati ibi bintu kubera ko n'ubundi buzima nabonaga biri kuncika isa ndi kubivuga nk'umuntu wakize ariko hari n'ibimwe na nibuka neza ko mutere nk'ibintu byambayeho kuko byari ibintu biri grave ariko icyo gihe nari mfite ibiro 70 ndamanuka ngera kuri ibiro 38 urumva ubuzima nabonaga ko buri kugenda buncika ku mutende rero haza umuntu umwe angira inama aranga ati rero wa mwana wenda abone ibintu byawe bikomeye ufite ubushobozi wajya muri private ubwo ndagira mu mavuriro bwite atandukanye na ya leta yego yes noneho ndangije ndavuga sibu namanje kujya ku bitaro biri hano 15 bitaregasi yego ndabibona ngezeyo baza amakuru yaho y'ukuntu bamfasha mbona ubushobozi bwabyo byonyine n'ama examen gutanga examen yaho sa 25 donc kugira ngo utange examen ni 25,000 urumva ubwo buryo bwo kwivuza kandi n'indi nta bundi bwishingizi nari ifite usibye mituweli nta miryango ifite agafaranga nta bushobozi nuko twahe twubatse urugo natwe nta bushobozi bunini twahe dufite gusa imana yancira inzira madamu yari afite akabutike kakagenda gakura ukuntu nyuma yaho rero ngeze legacy numva nabo biragoye njya rwa Faisal urumva nagenda ngashaka ibitaro nibura bishobora kugira igiciro kiri hasi pa raporo y'ikindi ngezeho nawe nsanga biragoye nyuma Imana ishimwe bosi yo ku kazi nawe musabiye umugisha nahise muhamagara mubwira ikibazo mfite ubwo yanyereje amafaranga agera mu 700,000 kuri konti none bari banciye 1,000 bigera nko muri 900 ukuntu none abantu dukorana nabo donc staff dukorana na yarateranyije bagera nko mu 1,000 hafi muri 200 gutyo 300 agataho
nabantu turirimbana muri korali inshuti zanjye urumbana na ikibazo bari baratangiye kukimenya pe bambaye hafi imana ibo mugisha noneho maze kubona amafaranga nonge subira legacy ngo hari nko muri 2000 kanga ni 2018 nyine 2018 yes yego subira legacy ngeze legacy barambira ati iyi kese yawe noneho twagufasha hari umuganga uba mu Faransa to azaza gufasha abandi bantu bafite kese nk'iyi yawe ndumva twagukonekta nawe akazagufasha akagukora operasiyo ndumva ya kabiri yego bamaye landevu cyo giye ku itariki 18 z'ukwa 8 2018 nagiye tariki nzayibagirwa saa 8 pe wajya ngo uwo 8 wari ufite igitangaza uri kubika arangije araza nkuko twari twavuganye batwara abandi barwaye nange baramfata aragenda ngo operasiyo yewe umuyobora arawuzibura noneho isa munani ubundi mu buryo bwa gihanuzi bisobanura ngo numubare w'irema nkarishya yes imana yarangiye ku munsi ya karindwi ni plenitude kuzura kumana ku munsi wa munani n'indi sinshya cyangwa se ni kindi gihe gishya kiba gitangira kabisa nanye nabonye irema nkarishya ku buzima bwanjye kuko amazi kumwe n'operasiyo ndibuka rimwe ngaruka inyuma najya se yashikara mu docteur umwe mu iroge twabonanye arambwira ati kese yawe irakomeye iroge ubwo ni umu specialiste wa za urine ibintu by'inkari byerekeranye ya ibyo warurimo donc mu specialiste muri ubu burwayi nani mfite yego arangije arambwira ati rero kugira ngo ngukore operation nzafata gapareti kamwe ka hano ku munwa urikumva donc ngahuze n'ahantu ama infection yariye kuko niko kari sambrable ya urumva numvaga nabwo niko umuntu ngaba ukate umuntu urabizi ko tukoresha nk'igishoro mu kuririmba cyangwa niki urumva ariko kubera ko ubuzima numvaga mishaka byabaye ngombwa ko ngira gute ubyemera byemera urumva nagiye bangiye ku nibajya kumbaga hano legacy ndibuka batubagiye kwa nyiri nkwaya nagiye kuri legacy batugorienta kwa nyiri nkwaya kuba rakoresha salle d'opération kwa nyiri nkwaya nagiye mu mutwanye harimo image yuko barabaza mvaga wangize gutya na bati mana yo mwiju ariko nabonye igitangaza uziko najyaga numva bavuga ngo babaga umuntu bata mukozeho cyangwa bata musatuye numva ari igitangaza nge nabibonye n'amaso yanjye umuganga wankore operation yarabikoze pe kandi aramvura wo mu France wo muri France nabonaga afite utwuma tw'udusinga twishi cyane agenda connecta ewan kuri machine kuko na narabibonaga ari anesthesia kuri cyo gice cyangwa icyo kinya cyo ku gice nari mfite ikibazo rero arangije aramfasha ahita afungamo indi sonde ya kabiri hasi ubwo urumva nari nambaye sonde ebyiri ayifungamo arambwira ati gende wa muganga wa undi bafatanyaga ko kuri legacy agumya gukurikirane amuha ukwezi kose ni gushira nzagenda zikuremo azikuremo arebe ko ikibazo cyagiye igitangaza rero cyari kizingiye aho ngaho itariki yarageze ku itariki 18 z'ukwa 9 nsubira legacy kureba wa muganga ngezeyo yasonde hano arayifungura ayikuramo niyo hasi bari bafunzemo bayikuramo bamaze kuyikuramo afata icupa ry'amazi rino rya L3.5 rino rya litiro n'igice ara yuzuye amazi arambwira ati amazi yanywe tuze kureba uburyo ki aza gusohoka mu mubiri urumva nabaga mu buzima uravuze ngo iyo tariki nayita ngo nk'iyo kure mu bundi buzima bushyashya nabaga mu buzima butinya kunywa bitewe n'ingaruka yarayamaye agushyize igicupa cya litiro imwe n'igice imbere arambwira kandi yose nyamara wa mugabo nagize ubwoba nuko yari umuganga arankomandika nta amazi ubu numvaga bitewe nuko banambaze mbizi numvaga ntarakize aha aya amazi ntaramitana ariko ndavuga neko kerekanya nyamwe nestinge ndebe wayanywe ingungi imwe cyangwa nyamwe ingungi imwe kuko yaramwe ngo nyamwe nyamaremo urabizi iyo umunanywe ibintu by'amazi yashize nk'iminota 15 njya kwihagarika cyane nubwa mbere nari nihagaritse neza nk'uko nabandi bantu bihagarika umvise bimeze gute rero uri kwihagarika no donc nana nahise mbona ko ari nk'igitangaza giturikiye aho ngaho kuko nahise nyankunda kubwira abantu bumva ubuhamya navuganye muri toilette nza muri Imana icyubahiro nawe ati Imana ushimwe
kuko igitangaza nkore yintu urumva mu gihe cy'ubuzima bwose narimaze nibwo nari nyibonye kuko buriya isa ndi kubivuga umuntu ashobora kubyumva kumva ni ibintu byoroheje ari igihe najyaga njya nko kuri toilette wenda irimo abandi bantu ababona nkahita mbije donc kuno ano amayiri intwari ngiye akeshi nago nayakoreshaga najyaga muri toilette ndani kubera kese nzifite none nabona nk'umuntu ari kwihagarika yihagarika neza nakibwa iyo kese mfite aturika ngarira bamana ubuzangirira neza nibura nange nihagarika nago nari nzi nzira bibega byacamo ariko imana donc mbona ni igitangaza gikomeye mbona imana irangijije namanje no kugira imunye ndavuga asubu soko turi hano kwa muganga bo ningira mu rugo bironyera bikunde nageze no mu rugo mbira madam ni mbonye igitangaza amen ndongera ngo andi mazi kugira ngo ndebe neza ko ibyo bintu byagize gute byakize mbona ndihagaritse ndongera kunywa gafanta nk'ukuntu bisanzwe kugira ngo naniyakire ko donc najyaga noneho nanjye kujya kuri toilette bisanzwe kugira ngo niyakire mbone ko bya bintu byagenze neza byarangoye kuko niyo wahamagaye inshuti n'abavandimwe ukabwira ati bya bintu biri gucamo ebana abantu bari hafi yanjye ndanumva nari mfite ikirato cyangwa se nari mfite ishimwe n'irata ku mana abantu urabizi nanateguye event nini cyane kugira ngo ubwire abantu ibintu imana yagize gute yankoreye kabisa nateguye igiterane kinini nitashima imana kugira ngo ubwire abantu ikintu imana yankoreye ubwo icyo gihe muri 2018 hari ku itariki 18 z'ukwa 9 yes wakira icyo gitangaza mbona igitangaza cyuko nyinzi kuko nyicyambaye sonde numvaga ko nubundi ari ibintu bisanzwe wari ufite umwana yes nari ufite umwana wari ufite umwana umwana yari afite imyaka ingahe yari afite imyaka 2 aha nahita nibaza noneho 2018 nibwo ukize bisobanuye ku mwana wa mubyaye 2016 umwana wa mubyaye muzihe nzira ko tuza kenshi kwa wenda inzira inyura mu rubyara nayo nzira wari urimo uri mugorwa yes ari ibintu ntajya mbona ukuntu nsobanura ubwo buryo bw'uburyo inuza umuyoboro wari rifunze urumva ni n'uburyo bwo kwibaruka niyo nzira yabyo ariko Imana yakozemo igitangaza cyayo nacyo ni igitangaza numva gikomeye cyane nkeka ibyo nizeraga numva ashaka umwana ari byo yakoreyemo imu mwana nubwo ntari ntagakize kuri ubu ngubu urashima Imana umeze neza kuri ubu umeze neza ndi mu bantu bihagarika neza nk'abandi nejo muri ndanarabyaye mu kwa kane urumva ni donc ibintu byose byarakemutse muri rusange ubwo buzima bwose wagiye unyuramo nubwo tubuvuze mu nshamake cyangwa se mu mfunyapfunyo nk'uko abarundi babivuga ibyo byo byose hari isomo ry'ubuzima bwagusigiye ayo magorwa izo ngorane hari icyo byakwigishije mu buzima bwawe uri kuri isi niki wabwira abantu muri rusange isomo byagusigiye yes muri ubwo burwayi nari mfite cyangwa muri ibyo bibazo nari mfite donc hari amasomo abiri nigiyemo nize ko ahantu hose wagera hakuri nakubabaje imana ubwayo ifite ubushobozi bwo kwagukura ikindi ari ikintu nakubwiye ngo napfukanye muri toilette shima imana ari amasomo nakuyemo numva nanasangiza n'abandi bantu nahise mbona ko hari ibintu by'ingenzi abantu batazi ahubwo birukanyira ibindi bintu by'inyongera bibiri byita inyongera bakaba ari byo babona nk'aho ari ingenzi kandi hari ibintu by'ingenzi mu buzima nabonye ibintu bigera kuri 4 by'ingenzi ndetse aya mazu aya mamodoka aya mafaranga twirwa twirukanga inyuma byose naje gusanga ibyo bintu ari byo by'ingenzi bibanziriza kurenza ibyo ngibyo kuko ari kintu imana yanyigishije rero isa ufite umuryango madamu n'abana n'urugero nkunda kubwira abantu ngo niwicara muri mu rugo kwifungura imana yabahaye uwo munsi mugashyiramo dufurusheti twanyu buri wese akajya amanuka hano akabona bigeze hano mu nda amahoro yego mukiri kuri ayo meza mushatse mwazamura icyubahiro ngo bati imana ushimwe amen nukuri kuko nagiye na, na CHKana nibyo bitaro urumva ko nabitaro na bimwe byo byano mu Rwanda ntivujemo ibishoboka byose bino bikomeye muzi nkuko nabivuze yego nagiye mbona abantu baryamye mu bitaro kubera ko kurya byanze cyo kugendana naje gusanga nicyo kingenzi dukwiye no gushimira Imana kiruta ibindi byose ikindi kintu nakuyemo Isa ni wumva kubwe cyangwa kumva ushaka kujya ku musarane bisanzwe yaba imbere cyangwa n'inyuma ukajyayo ukavayo ushima Imana ukabona na amahoro wapfukamira muri toilette wabishimira Imana mu mutima ukaba ati Mana ushimwe kuko muri ubwo buryo bwose nasanze abantu bamwe bagaba bafite sonde mu mufuka ya mazu
ukumva ari mu bitare kuvuga ati mugurishe nta kibazo mbono ubuzima icyo kintu nabonye ari ingenzi kurenza ibindi byose ikindi kintu nabonye cy'ingenzi niba ufite umwana donc baragufite nk'umwana cyangwa se nawe ufite umuryango ufite umwana tambuka mu mbuga yaba ari gukamba kamba yaba kuze ya ahantu yaba ari hose n'uje umubona umwe cyangwa babiri batatu uje uzamura imana icyubahiro uvuga uti imana ushime kuko bibiliya ivuga ku mwana ikavuga ngo ni umwanda uva kuwiteka ahirwa ikirimba kigize gute kibuzuye ubu naguha ibintu byose by'amagift bigiye bitandukanye ariko nago naguha gift y'umwana niyo namuguha nago yaba ari uwo mu bibise by'amaraso yawe sibyo yego rero ibyo bintu byatumye isomo nagiye nkura muri ubwo buzima ari ikindi kintu nigiyemo muri ubwo buzima inkunda kuribwira abantu ijambo bitwa ngo nta wamenya donc ndivuze gucyo nago kumva impamvu ndivuze naje gusanga ko ibintu twita umugisha muri ubu buzima kuko ubuzima bumeze nk'umuhanda iyo dutambitse tukagera imbere dusanga atari umugisha gute kankurugero rwa hafi ngewe isa nawe na ngendo Robert nawe isa dushobora kuba turi abana b'abahungu tukaba duterete umukobwa umwe kubera ko ndusha ubushobozi amafaranga se cyangwa se n'ibindi runaka bakobwa bagenderaho ukamunyegukana ukamuntwara iyo uri kumutwara ugenda wumva kutwaye igikombe cyangwa utsinze ariko nimugera hirya ari ikigeragezo nabonye kiba mu ngo nk'umuntu akabura urubyaro nk'uko maze kubivuga ngo ari ikintu cy'ingenzi ngewe wamutwaye sigaraba ati kabisa Imana ishimwe ubu ni ngewe ubugize gute uhuye n'iki kibazo sinzi niba uri kunyumva ndakumva rero muri ubu buzima isomo nakuyemo impamvu vuze ngo nta wamenya tujye harimo uburyo bwo kwiringira Imana ibyo twita amahirwe ariko tugera imbere tugasanga sa amahirwe nibyo twise ko ari umwako kuko impamvu mbivuze mu burwayi bwanjye nabonaga ko ubuzima burangiye ariko niho naboneye ko Imana ikorera ubuzima kuko muri ubwo burwayi Imana yanyubakiyemo imumugisha wo kubyara imumugisha wo kubona ibiryo imumugisha wo kubona ahantu mba biturutse ku gitangaza cyo kurwara donc urumva nge yes nge numvaga ko mu buzima bwanjye mpfuye birangiye amaherezo yanjye donc nta bundi buzima nzongera kubaho ariko connection Imana yampaye yabyaye ibyo bintu byose 2005 kugeza 2018 harimo imyaka 13 ubwo ko mu myaka 13 wamaze uri muri icyo kigeragezo cyo kutihagarika ngo bikunde yes Imana yagushumbushirijemo kabisa ari mvuga bavuga butumwa akunda kuvuga ngo akeshi nubona Imana igutereje izagutegera nanjye nabonye imi gitangaza impamvu mvuze ako kantu kitwa ngo nawe amenya ubu buzima donc ibintu kwisa amahirwe navuze ngo tubonye tukabyita amahirwe iyo tugeze imbere harije tudasanga ari amahirwe naguhaye urugero rwiza umuntu agura imodoka abana akavuga ati ndakarimbuye nimanukiye kaba bahanzi abaga ngo bimanukiye cyangwa se batwitse nyuma y'iminsi itatu imodoka ikamurenza umuhanda wambaje ngo isomo nakuye muri ubwo buzima niriye naje gusanga ko waba uri umukobwa mwiza ari abawunjya mbona abana bikanga ikibuno cyangwa se n'amataye n'ibiki byose ukabona bigangaritse ari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umubiri bya rudahatse sibyo waba ukomeye waba woroheje ikintu nigiye mu burwayi bwanjye naje gusanga ko uyu munsi ari ijambo riri muri bibiliya rivuga ngo habaho igihe kigira igihe cyacyo habaho igihe cyo kurwara akaba igihe cyo gukira igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura ariko naje gusanga muri ibyo bihe byose wagakwiye kuba wiringira Imana amen amen tugenda tugana ku musozo noneho ndagira ngo utange platforms abantu bakubonaho imbuga bashobora kukubonaho urumuririmbyi urumuhanzi ibyo ari byo byose wenda ubahereze uburyo bashobora kukubonamo urakoze ngira platforms zigiye zitandukanye Facebook nitwa Irafasha Robert YouTube channel ni Prince Robert Rwanda abantu bansure rwose ba subscribing kugira ngo bagende babona ibintu byinshi bigiye bitandukanye biriho kuri Instagram nitwa Prince Robert n'izindi platforms zose ni Prince Robert Rwanda turagira ngo ukore mu nganzo gato yabumve ku ijwi ryawe hanyuma uze no kudusengera misengesho rito okay rakoze reka turirimbe akarimba gato yandi gukora muri studio kuva ngo wa munsi ni uwo munsi ubuvuga n'ubundi donc ni nishimwe ni nk'uwo munsi nabonye Imana eh wa munsi
washyize ibirenge byanjye ku rutare ugakomeza intambwe zanjye zigakomera nkabasha no gutambuka uwo munsi wa mbere y'urwibutso nibwo nagutakiraga ukanyumva ukanegera ugutwi ukansubiza mana bya mbere y'igitsika mutima oya sinzibagirwa oya sinzibagirwa nzakomeza mbizirikane nzakomeza mbizirikane oya mwami sinzahwema kubivuga wow amen amen twibutse iminsi ya kera mana dutekereje imirimo y'intoki zawe ibyo biduteye kukuramburira amaboko kuko wakomeje umugambi wawe ku buzima bwacu amen amen twariho na byiringiro byo kubaho twari dufite mana we byari byashize ariko ubu dufite ibyiringiro byuzuye byo kubaho uyu munsi ndetse n'ejo hazaza ibyo bidutera kukuramburira amaboko kuko wakoze umugambi wawe ku buzima bwacu wow iyo ngiyo yitwa ngo iki twibutse iminsi ya kera twibutse iminsi ya kera njyana indirimbo yawe iri kuri YouTube iri kuri YouTube yes abantu bayibonaho yes isengesho rito ku bari bakurikiye iki kiganiro kuri Maximed TV kadusenge mana turagushimiye tugushimiye ko wabanye natwe kwariho tuvuga imirimo n'ibitangaza ukoreye ubuzima n'ubugingo bwanjye amen tugushimiye ko ukibanye nanjye kandi niko tukuragije n'abantu bose bashobora kuba bahuye n'iki kibazo ari abari mu bitaro ugumye kubagirira neza ubitamure nk'uko wanyeretse kandi ugumye kutugirira neza bigire abantu byubaka mu by'ubuzima no mu by'ubugingo ugumye kutubana natwe tugushimiye kugumye kudukomeza no kuturinda none n'iteka ryose amen amen wakoze cyane Robert sawa